Mana izina ryawe nirihabwe icubahiro. Uri Imana nyamana, uri Imana itegura, gahunda zawe ziratangaje. Ni wowe urarika ukamenya n'icyo urarikiye ubwoko bwawe. Turi hano i Masaka muri iki gitaramo, ariko ijambo riratubwira ngo hembura umurimo wawe, hembura umurimo mu bagore, uhembure mu bagabo, uhembure mu rubyiruko, uhembure mu bana batoya, uhembure mu basaza. Hari abantu baguye umwuma, bagushijwe n'isi, Satani irabakurura bajya kwiba, bajya mu busambanyi, bajya mu biteye isoni, kandi ari abakozi bawe. Bababarire mu izina rya Yesu. Abandi babuze amahoro mu ngo, abo bashakanye babatesha umutwe bakuvaho, ubahembure mu izina rya Yesu. Abandi ntibakimenya urusengero, bahembure mu izina rya Yesu. Abandi bakwimye amaturo, bakwimye ku byawe kandi ari wowe wabahaye, bahembure mu izina rya Yesu. Hembura umurimo wawe, hembura umurimo wawe, twongerere kwizera. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo abakiranutsi bazabeshwaho no kwizera. Uturinde guhanga amaso ku by'isi, uturinde guhanga amaso ku by'isi, uturinde guhanga amaso ku by'isi, bizashira. Ubwoko bwawe buhagaze, wandika amazina yabo mu gitabo cy'ubugingo, kandi wongera imbaraga zo kukwizera, haba mu bikomeye no mu byoroheje, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Intego y'uyu munsi iri muri Habakuki. Haleluya. Igitabo cy'umuhanuzi Habakuki, igice ni icya 3, dusome ku murongo wa 2. Habakuki igice ni 3, dusome ku murongo wa 2. Aravuga ngo, Uwiteka we, numvise inkuru zawe zintera ubwoba. Uwiteka we, hembura umurimo wawe hagati yo muri iyi minsi, yo muri iyi myaka, hagati yo muri iyi myaka, ujye uwumenyesha mu burakari, wibuke kubabarira. Twakira ijambo ry'Imana. Haleluya. Nari nabibwiye, nitwa Dr. Nicodem. Ndashima Yesu kuko yangiriye neza. Madamu mwamubonye, turubatse, dufite abana 2, umukobwa n'umuhungu. Shima Imana ko yaduhaye uwo mugisha, Imana ihabwe icubahiro. Ndashima Imana cyane kuko impaye aya mahirwe yo kugira ngo iganire namwe binyuze muri jewe. Yendi igikoresho, ariko Imana niyo ishaka kuvugana namwe kuri uyu mugoroba. Ntako bisa kugira ngo ube igikoresho cy'Imana, ube umugaragu w'Imana. Haleluya. Ntako bisa kugira ngo ube umugaragu w'Imana, kuko hari n'ubwo ube umugaragu w'abantu, kubera ko shobuja ari umuntu ukomeye, kubera ko shobuja afite imbaraga, kubera ko shobuja afite amafaranga, ukumva uhatswe neza. Iyo rero uhatswe n'Imana, uba uri umugaragu w'umumaro. Reka tugire gutya mu izina rya Yesu. Ngira umuzamu wanjye mu rugo, yigeze abwira umukozi wacu wo mu rugo, kubera ko twamwubakiye inzu, saa sita baramugaburira, ku mugoroba akarya, kandi akarya ku biryo turyaho. Noneho abwira umukozi wacu ngo yabaye naringize amahirwe hazaguma muri uru rugo igihe kirekire. Umukozi yabibwira madamu nawe arabimbwira. Ndamubwira ngo buriya
yarashimye kandi koko ntacyo abura. None ibaze umuzamu wa Nikodemu, nibavuga ngo mpatswe neza, Nikodemu hatswe n'Imana hatswe ate? Haleluya. Imana ishimwe ko uyu mugoroba ndi igikoresho cy'Uwiteka. Haleluya. Kandi ndashima n'ubuyobozi bw'itorero nabwo bwaduhaye uyu mwanya kugira ngo tuze tubane namwe. Reverend, Imana iguhereza umugisha. Abaririmbyi mwakoze, Imana ibaha umugisha. Nta kuntu nabivuga, byankoze ku mutima, nishimye guhera kuri worship team kugera kuri bano bashitsi baturutse ibyumba, nanezerewe. Ariko igikuru nasabye Imana ni ukugira ngo imbere y'amazina yanyu Imana ishireho vi, kubera ko bundi buzima bwa hano mu isi buzashira, byiza dufite hano muri isi bizashira, inka, imirima, amashuri, amafaranga, imodoka, ibyubahiro, ibyo byose bizashira. Ariko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima, ubwo buzima nibwo tumaranira kuzajyamo. Yewe ndi mu murimo w'Imana ndavuga ngo Mana, imbere y'izina ryanjye ushireho vi. Ntabwo nkwiye gukora nk'umukozi udakwiriye ibihembo, ngomba gukora nk'umukozi ukwiriye ibihembo. Ndamarana, ndasiganwa, ndirukanka, ndasingira gufata. Haleluya. Ndasingira gufata icyo Yesu yamfatiye. Ntabwo ari aha bizarangirira, ariko ndashimira Imana ko na hano bimeze neza. Haleluya. Birateguriza ibyo mu gihe kizaza. Haleluya. Masaka ntabwo ari ubwa mbere nahagera, nigeze kuhaza kera ndi umusore, nigaga muri kaminuza muri Kiye, nko muri 2012 cyangwa se 2013. Ni kera cyane, ariko itorero ry'Imana ririmo rirakora. Icyo gihe ryari itorero ry'Imana ariko ridafite ububyutse nk'ubwo nabonye uyu munsi. Itorero rya Masaka harimo umwuka w'Imana, itorero rirakura, baririmbyi barakura, itorero rirakura. Dufite impamvu nyinshi zo gushima Imana. Yewe waribonye muri icyo gihe nkongera kuribona uyu munsi, mfite impamvu zo gushima. Yo nabaga nishimiye abantu, narababwiraga ngo Imana izabagurira icyayi. Yo nabaga nishimiye abantu, narababwiraga ngo Imana izabagurira icyayi. Rero namwe izabagurira icyayi mu izina rya Yesu. Harabona sanze hano, ndagira ngo hari point nagize ngo manze nazicaho umurongo mbere yuko twinjira mu ijambo. Harabona nabonye nzi Valence mwarimu wa hano, yego. Yari mutoya kuri twebwe ariko nuwo ku musozi w'iwacu. Na madamu we twarimbanye muri korali, Imana iguhe umugisha. Twamwitaga Kadete, yari we mutoya mu bo twaririmbanaga. Rero nashimye Imana kubabona hano. Na Archdiakoni yambwiye ko azi umuntu witwa Damascene, ni mukuru wanjye turavukana. Imana ishimwe. Damascene turavukana. Abatazi umuntu witwa Damascene ni umugabo dusa, ariko ababyeyi bacu basa na Archdiakoni na pasteur, bombi data na mama. Kandi n'abana bacu nabo basa na ba pastor bose. Babwiye Yesu ngo, ariko Yesu ngo uyu muntu wahumuye wari impumyi, muzi ko yaciye hasi yatobakondo amukoza ku maso arahumuka. Ariko mbere yaho baramaje ngo, ariko Yesu ngo uyu muntu niwe wakoze icyaha, n'ababyeyi be ni bande bakoze icyaha kugira ngo avuke ari impumyi? Ariko Yesu ababwira ijambo rikomeye, arababwira ngo ibi byose byabereye kugira ngo ubwami bw'Imana bugaragarire muri we. Byose byabereye kugira ngo ubwami bw'Imana bugaragarire muri wowe. Niyo mpamvu abantu tutangana. Bamwe bagira amafaranga, abandi bakayabura. Abandi bakagenda mu modoka, abandi bakagenda icunzwe cyabishe. Abandi bakambara amakoti, abandi bakambara iyacitse. Ariko
ikibumbano ntabwo cyabwira ukibumba ngo mbese urambumbira iki. uwakibumbye niwe uzi umumaro wacyo. ubuzima ubamo, ubuzima Imana yagushizemo, imibereho Imana yaguhaye, icyubahiro yaguhaye cyangwa se gucishwa bugufi, ibyo bintu byose, iyo diversity nibyo byatumye Imana ishaka kugira ngo igaragare mu buryo butandukanye. Haleluya! niyo mpamvu umuntu wese yakagombye kwishimira uko ari. nkishimira uko ndi kandi ngakorera Imana uko ndi, nawe ukishimira uko uri ugakorera Imana uko uri. Haleluya! Oh haleluya! nta bantu bazanganya icyubahiro, ntabwo bishoboka. bamwe bazaba hejuru abandi bazaba hasi. nta bantu bazanganya amafaranga. icyo Imana yategetse abakire ni ugufasha abakene bo muri bene wabo. uko niko isi yubatse, ariko muyimpera icyubahiro iyo Mana. Haleluya! kugira ngo ubwami bw'Imana bugaragarire muri wowe. kera twajyaga dusenga n'uriya mu izina ni Kadete, twasengaga turi batoya, yitwa Olive. Okay, rakoze cyane. Twajyaga dusenga turi batoya, noneho Imana ikatubwira ngo nzabagirira neza, nzabahindurira izina, nzabashira hejuru. twabireba icyo gihe tugatekereza ko byari iby'abantu bakomakomeye muri iyo minsi, tugatekereza ko ibyiza ariho bizahera. ariko Imana inyuranya amaboko bituzaho. Haleluya! inyuranya amaboko bijyaho batakekaga. hari Imana inyuranya amaboko mu izina rya Yesu. Oh haleluya! aho batatekerezaga umugisha babona ariho wereke. Oh haleluya! katuzamurire icyubahiro. Habakuki, ndagira ngo nze gukoresha umwanya muto. Habakuki ari mu bahanuzi tuvuga ngo ni batoya, ari mu bahanuzi batoya. ubundi iyo umuntu ari muto aba ari mutoya. hari abo twita abahanuzi banini, hari n'abo twita abahanuzi batoya. Habakuki ari mu bahanuzi bato. abanini nabo ni ba Yesaya, ba Yeremiya, ba Daniyeli. ariko Habakuki, Yona, ba Mika, ba Nahumu, abo ngabo tubabara mu bahanuzi batoya. afite n'ibice bikeya cyane, ibice bitatu. intego y'uyu munsi aravuga ngo Uwiteka we hembura umurimo wawe. Uwiteka hembura umurimo wawe. ariko umurimo w'Imana ukorerwa mu bantu. mu yandi magambo, nta wundi murimo urahembuka hano uretse wowe. uretse wowe ni wowe ukwiye guhembuka. Uwiteka ntabwo ahembura urusengero, ntabwo ahembura inkingi. umuntu yaremye niwe Imana ikoreramo, ni wowe ukwiye guhembuka. buri wese ambwire mugenzi we ngo Imana iguhembure mu izina rya Yesu. Imana iguhembure, wowe ubwawe ni wowe ukwiye guhembuka. Haleluya! kandi hahembuka uwishwe n'inzara, hahembuka ufite inyota, hahembuka uwari ubayeho nabi, hahembuka umuntu wari urambaraye. Imana iguhembure mu izina rya Yesu. Haleluya! uyu mugabo Habakuki mbabwira ngo ni umuhanuzi mutoya, nshaka naca mu bice byose nirukanka. yatangiye mu gice cya mbere avuga ibyago bazatezwa n'Abakarudaya. umutwe w'amagambo aravuga ngo ahanura ibyago bazaterwa n'Abakarudaya. kandi aba bantu yahanuriraga bari Abisirayeli. ubundi Abisirayeli bwari ubwoko bw'Imana. Haleluya! bwari ubwoko Imana yavuzeho, bwari ubwoko Imana yahaye umugisha. ariko nyuma baza kwiyanduza. arahanura aravuga ngo mu bantu bazabagerageza, mu bantu bazabateza ibyago, mu bantu bazabatsikamira, mu bantu bazabagirira nabi, harimo abantu bitwa Abakarudaya. kandi abo bantu bari abapagani, ariko aravuga ngo Abakarudaya bazabatsikamira. buriya hari igihe kigera Imana ikemera ko abapagani batsikamira Abakristo. hari igihe kigera Imana ikemera ko Umukarudaya gupfukama ku ijosi, nabyita ngo ariko Imana ibakiza Abakarudaya mu izina rya Yesu. Mukarudaya akakuvuga nabi, ugasuzugurwa n'umuntu wari udakwiye kugusuzugura, utari ukwiye kuguhangara akaguhangara. kubera ko muri iyo minsi Imana yavuze ngo
ijosi ntacyo wakora, ariko Imana ibakiza Abakaludaya mu izina rya Yesu. Bakagera naho bavuga ngo Imana yawe yarakwibagiwe, ugasenga ntibyumvikane, kuko Imana yabemereye ijya ibyemera. Haleluya. Ariko siko bizahora. Haleluya. Agasuzuguro k'Abakaludaya ntigakwiye kukumaramo amavuta. Agasuzuguro k'Abakaludaya ntibakwiye kukumaramo umwuka. Abakaludaya ntibakwiye kukubuza guhimbaza ngo bagukure mu mwanya wari urimo, kuko bigira iherezo. Reka tuyizamurire icyubahiro. Haleluya. Abakaludaya ntibagakumaremo imbaraga z'umutima. Nibiba uzavuge ngo Mana ubwo wabyemeye, ariko siko bizahora. Bigutera imbaraga zo gushima, bigutera imbaraga zo guseka. Useke mu bihe by'amakuba, useke mu bihe abantu bari biteze kubabara. Uramenye ntukere ku mubabaro umwanzi wawe. Oh haleluya. Uramenye, kubera ko abana b'Imana dufite ibanga tugendana. Twe ibanga tugendana riba mu mitima, iby'abandi biba ku karubanda. Yivugana natwe igira ijambo ibika mu mutima, iryo jambo niryo tugenderaho. Tukavuga ngo nubwo baduseka, nubwo badukandagira hejuru, nubwo batatubonamo icyizere, nubwo baratubona hasi, ariko hari umunsi izanyuranya amaboko. Haleluya. Ahanura ibyago bazaterwa n'Abakaludaya. Ageze mu gice cya kabiri ahanura amagambo akomeye. Reka naho twasoma tw'amagambo aravuga ngo yerekwa ko abakiranutsi bazabeshwaho n'iki? No kwizera. Reka Imana tugire gutya. Yerekwa ko abakiranutsi bazabeshwaho n'iki? No kwizera. Kandi kwizera kuba mu mutima. Kwizera ntabwo tugenda tukurata, kwizera kuba mu mutima. Niyo mpamvu uzabona abantu b'Imana bahura n'ibibazo ariko ukabona badacogora. Arapfusha ariko ntabwo acogora, arahomba ariko ntabwo acogora, isi iramusuzugura ariko ntabwo acogora. Isi musiga igisuzuguro ariko ntabwo acogora. Abeshwaho no kwizera, abeshwaho no kwizera. Ofete abantu mu Giswahili hari ijambo bita kutopa matope, gusiga umuntu ibyondo. Hari ubwo isi gusiga icyondo kugira ngo abantu bose babone ko wanduye, ariko basiga icyondo ku ruhu rukaraba rukanoga. Uyu munsi waba wisiza amasi, isi ikagusiga amasi, ariko hari n'umunsi Imana izazana amasi. Haleluya. Hari umunsi Imana izazana amazi, none bagasigara bavuga ngo byagenze bite, byagenze bite, ko twari tuzi ko birangiye, byagenze bite. Haleluya. Umurimo w'Abakaludaya ni ugushaka kwerekana ko ntacyo umaze, uri umunyagisuzuguriro. N'ibyo ugezeho bizongera bigire gutya. Mumureke bigende gutya, bizongera bigire gutya. Mumureke. Abakaludaya bagutega iminsi, ariko umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Baba ngo Mana ndabizi, reka mbabwire, yewe mvuga sinjya ntanga ingero ahantu hakomeye cyane. Ariko Imana katugire gutya mu izina rya Yesu. Mana irakomeye, ibyo birahagije. Haleluya. Reverend ari kuvuga ngo doctor, nagize doctora ku myaka 34, nari nkiri mutoya cyane.
biratangaje kugira ngo Imana igushire mu cyiciro cy'abanyabwenge. Umudokiteri ni umunyabwenge, umuhanga ni umunyabwenge. Ushobora kubyemeza umutima cyangwa ntubyemeza umutima, ariko iyo utayifite urabyemera ku ngufu. Yemera ku ngufu. Ariko icyo nashakaga kuvuga, yari tugisengana ba Oliva, Imana yari yatubwiye ngo izaduhindurira amazina. Ntitumenye abantu Imana yavuganye nabo, babwira ko izabahindurira amazina. Yarabivuze, yarabivuze mu bitegereze. Mu bitegereze bizaba. Imana yaratubwiye ngo izaduhindurira amazina, ariko ntitumenye igisobanuro cyo guhindurirwa izina. Icyakora twe twakijijwe dushaka ijuru, nta bindi tuzi, nta bindi tuzi. Twakijijwe dushaka ijuru. Buriya nta kintu cyiza nko gukorera Imana ukiri mutoya. Iyo ukorera Imana ukiri mutoya ugira n'umwanya wo kurigata ku isukari y'Imana, bitandukanye no gukorera Imana ushaje. Iyo ushaje Imana ikwemera ubugingo buhora, ariko iyo ukiri mutoya hari n'amasezerano Imana iguha ukazayagenderamo, ukazayaryaho. Haleluya! Imana yatubwira bimbwira ngo Nikodemu nzaguhindurira izina. Sinari nzi ko nzabaye dogiteri, ntabwo nari mbizi. Ariko Imana irarihindura. Napfa ejo bundi najya he, aho nzajya hose niriteze kuzavaho. Hari amazina, izina wahinduriwe n'Imana nirisibika. No mu gitaka nimfa nshaje, nimfa uko bizamera kose, ni dogiteri. Izina Imana yararihinduye. Mukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Abakiranutsi ntabwo babeshwaho no kugira bene wabo bakomeye. No, wagira bene wanyu bakomeye ukaburara barya, waburara bamena ibiryo, wabura icyo kwambara, imyenda muri garderobe yuzuye. Mukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Bavandimwe, mureke uyu mugoroba Imana ibahembure mu izina rya Yesu. Umukiranutsi ntabwo abeshwaho n'amafaranga. Abagabo bangahe batunze amafaranga ariko babuze amahoro mu rugo rwabo? Abagore bangahe batunze amafaranga ariko babuze amahoro mu rugo rwabo? Amafaranga wayagira ariko ukayaririramo. Amafaranga wayagira ariko Yesu niwe utanga amahoro. Amahoro Yesu aha abantu be. Wiringire Haleluya! Imana iguhembure kuri uyu mugoroba. Bakiranutsi bazabeshwaho no kwizera. Haleluya! Reka mbabwire impamvu kwizera kurema. Narangije kwiga kaminuza 2014. Nanje ndavuga ngo Mana, ubwo ndangije kwiga kaminuza ndashaka kuzagurira data inka, mushimira ko yamfashije kwiga nkaba ndangije kaminuza. Ariko ndangije ndavuga ngo ese data nimugurira inka, Imana yampaye umwuka, Imana ikama gutsinda, Imana ikama ubuzima, iyo Mana nzayitura iki? Ndavuga Imana, data nimugurira inka, Imana nzayitura inka ariko nongereho n'intama, kubera ko Imana iruta data. Haleluya! Imana iruta data. Data nzamuha inka mushimire, ariko Imana nzayitura inka n'intama. Muyimere icyubahiro. Ndangije ndagenda ku rusengero rw'iwacu. Ubundi Imana izadushakira n'ikindi gihe tuganire kuri ndi jambo. Buriya nujya gushimira Imana, muzibuke rya jambo ryo muri Yobu ngo hari ibyiringiro ko igiti
iyo cyatemwe buriya uzasaba Imana igiti gishibukiraho cyatemewe, aho watemewe, aho watemewe, aho watemewe, aho watemewe, aho watemewe. Igiti gikwiye gushibukiraho cyatemewe, aho cyasuzuguriwe. Vuga ngo aho. Bwira uwo mwicaranye ngo uzashibukiraho watemewe. Umuzi w'igishitsi cyatemwe ntukarande mu butaka ngo ushibukire iriya hirya, uzashibukira aho igishitsi kiri. Nibwo abantu bamenya ko Imana ifite amaboko. Haleluya. Kubera ko birashimisha kubona umuntu wari ukuze ufite umusatsi w'injwiri udasokoreka akabona harimo akantu. Abantu bakaba bari bazi kutazambara urukweto ruzima, bakuzi muri bodaboda nayo yacitse idoze. Abo bantu Imana izabaye kukubona wambaye urukweto rwa hotaro, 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 hotaro. Bamwe bakuzi wambaye ikabutura yacitse ku kibuno iteyemwo ibiraka. Uzashibukira aho watemewe. Reka mbabwire, hari ubutumwa buvuga utavuze kubera ko igishitsi cyashibutse, cyashibutse. Ndagenda ndavuga mu rusengero, ndashima Imana ko yamfashije. Njye navutse mfite ubumuga bw'uruhu. None believed this. Nta muntu watekerezaga ko bishoka. Imana nyituye inka n'intama. Ibyo kwa data byari ibyo mu rugo. Muntu w'Imana araza aravuga ngo Nikodemu, Imana yumvise ituro ryawe ryayikoze ku mutima, ikongeye n'andi mashuri. Mu gihe gitoya cyane nari nkiri umusore, Imana irambwira ngo numva binjemo, mbona amafaranga, numva nta projet mfite, ndavuga ngiye kwiga masters, kwiga maîtrise hano Mount Kenya. Nsoza nari nkiri umusore, mbona promotion yigisha muri kaminuza, n'amafaranga atangira kuza y'abasore bo muri ico gihe. Nubaka inzu nziza mu mujyi wa Musanze, urayizi, nziza cyane, kadastre nziza cyane. Ariko ndavuga ngo Imana impaye kurangiza kwiga masters zidafitwe n'abantu benshi muri iki gihugu, nayitura iki? Nayitura iki? Kubera ko bavandimwe, umuntu wese ukwiye kuba maso ukamenya aho umugisha wawe uturuka. Haleluya. Ndavuga ngo ituro natuye ndangiza lisansi, uyu munsi nzari kuba kabiri, kandi data ubwo ntacyo nzamuha kubera ko masters narayirihiye. Narayirihiye. Inshingano mfite ku mubyeyi wanjye ni ukumenya ko atabuze ibyo kurya, mumenyere umuceri, mumenyere isukari, mumenyere igikoma, ariko ntabwo ari uwo korora izo nka zindi, sibyo? Nizo nshingano z'abana ku babyeyi, kumenya ko bambara, kumenya ko babona ibyo kurya, ubuzima bwabo bumeze neza. Ariko ntabwo nari nkimushimira kuko nari maze kumenya ko hari ibyo nirihira. Ariko Imana yo iracyari Imana yanjye. Yesu ni papa, harya ni papa. Imana ni papa. Imana ni papa. Nubwo wasaza, Imana
cyayi rwose. Icyo gihe nari ngiye kwimariya, mbwira uyu mugore wanjye, abwira rero mfite ideni mu mutima, mfite ideni mu mutima. Abantu bari baramubwiye ngo ngunda gutanga amafaranga mu nsengero, babuze ibindi bamubwira, kubera ko nari umusore uri janti, usirimutse, ufite n'ubushobozi. Baramubwira ngo uriya musore wawe ariko burya nta muntu babura icyo bavuga, ariko ngakunda gutanga amafaranga mu rusengero. Avuga se arabimbwa nose bakubwiye ko nyiba ntanga yabo nta Biramubwira rero jewe ahubwo nitumara kwimariya tuvuye mu bukwe, navuze ko nzajya gutura Imana inka ebyiri n'intama ebyiri, rwose uzamerekeze tugende. Tuva mu bukwe, icyo gihe nagiye muri delegation yari iherekeje ministre i Geneve mu Busuwisi, tugira n'abahirwe baduha n'amafaranga. Mbere yaho nabwo nari mvuye i Burayi, mbere yuko nkora ubukwe, nayo yamfashije gukora ubukwe neza. Ariko ndamubwira noneho mbere yuko dutangira indi mishinga yacu, tuje gutanga ituro ry'Imana, turagenda iwacu ku cyaro aho tuvuka. Imana yangiriye neza, yakoze byinshi, ariko ndayishimira ko yampinduriye izina, impaye amashuri, ndi guhembwa kuri iyo nivo. Imana ndayitura inka ebyiri n'intama ebyiri, kandi iyo maze gutanga iryo turo nkadishikiriza pasiteri, ndagenda. Je ntabwo ngomeza gukurikirana ngo menye niba zarabyaye cyangwa zitarabyaye. Burya nutanga ituro uzarishire mu giseke wigende, ntukirwe urakurikirana ngo mana byagezeyo niryagezeyo riragera he, riragera he. Twebwe akazi kacu nako gutura. Haleluya, akazi kacu nako gutura. Iyo rigera ntituhashinzwe. Ariko mwongere mugire gutya. Twebwe niko dutura. Nyuma yaho dutashe, umuntu w'Imana araduhamagara, Nikodemu we, Imana yishimiye ituro ryawe, ikongeye n'andi mashuri. Bibiri na 19 nahise ntangira kwiga doctora, nkiri mutoya cyane. Nyisoje ariko Imana impaye gutunga doctora nkiri umwana. Rwose iyi Imana nayitura iki? Vanimwe mujye mugira umutima ushima. Hari n'igihe abantu bakomeza burya umutima udashima ntacyo wakira. Burya ibiganza bidatanga n'ibyakira. Ugumana utuntu twawe ukumva twose tuzabutwawe. Reka da. Reka ngo niba ushaka kuzabana n'abantu, ugira rimwe usangire n'abantu, tumira inshuti, ubagaburire, muna gafaranga ntukarye nose. Ifaranga ryose uzarirya wenyine. Ubwo buzima ni bubi. Bwo kwigiranya mwigendaho. Mujye mugira ibiganza bitanga mu izina rya Yesu. Haleluya. Ndangije ngira umugore wanjye, ni none se madame, Imana iduhaye titre n'ibijyana nabyo byose. N'ibijyana nayo byose. Nta mudogiteri ugenda n'amaguru, nari maze kubona imodoka. N'ibijyana nabyo byose. Hari iby'ibanze Imana ikugenera. None tuzayitura iki? Reba ngo noneho rya turo twatanze ubushize tugende turi kube kabiri nanone. Zibaye inka enye n'intama zingahe? Enye. Kandi turebe agaciro k'inka muri iyi minsi, ibiciro byarazamutse. Turayashaka, turayajyana iwacu ku cyaro, turashima Imana, turatanga inka enye. Agira ngo imitima yanyu ihembuke bene data. Imitima yanyu ihembuke. Ubuzima bwawe buba ubuzima bwo gushima. Niyo mpamvu umurimbyi yavuze ngo naho nabaho, naho napfa, naho nzi ko Uwiteka nkunda.
ubuzima bushima, ubuzima butaguye umwuma, ubuzima butaba mu maganya gusa. Muhembuke mu izina rya Yesu, muhembuke. Bavandimwe, iryo turo twararitanze. Umuntu w'Imana avuga ngo Nikodemu, Imana igiye kugutambagiza isi, igiye kugutambagiza isi. Ntabwo yambwiye amashuri ko ikintu gisigaye ni profesora. Profesora ni ukwandika ibitabo. Avuze ntabwo nayikorera aka kanya, ndacyari muto, kamanze nubaka ubundi buzima. Nimara kuba umusaza, n'uyu munsi hari abanyita dogiteri bikandagira, si umwana yaba dogiteri. Profesora kambe nyiretse, ariko ibitabo ndi kwandika. N'ubu mfite projet ebyiri ndi gukora. Genda ikigira nza publishinga bazayima. Undi mujye muvuga Professor Nikodemu. Amen. Imana ngiye kuntambagiza isi, mbona yemeye Nikodemu, dufite projet y'abantu bashaka kujya muri Amerika. Urumva ushaka kuzajyayo cyangwa wabona umwanya, byagenda bite? Bavuga nzaza. Nuko Imana irabikora. Ibyumweru bibiri byatwa hafi miliyoni 25 kuri urwo rugendo. Numva uburyo Imana isubiza neza. Umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Singira ubwoba. Ukwiye kuba uvuga ngo Mana, we wakoze biriya, ukakora biriya, ukankura hariya, ukanzana ahangaha, ukagira gutya, ukankiza urupfu. Mana, we wakoze biriya, ndizera ko n'ibindi uzagira ute, uzabikora. Ukaba ufite ibihamya. Haleluya. Ukaba ufite ibihamya ko yakoze biriya n'ibindi uzagira ite, izabikora. Bavandimwe, ndagira ngo mbabwire ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Azabeshwaho no kwizera. Hari ibintu bitakubeshaho. Icyubahiro gishobora gushira, amafaranga ashobora gushira, igikundiro gishobora gushira, ubutunzi bushobora gushira, ariko kwizera ntabwo gushira. Haleluya. Yemwe nubwo b'Abakaludaya bakugiraho ijambo, ariko wari ufite kwizera ko bitazarangira. Haleluya. Uyu Habakuki yavuze ijambo rikomeye muri iki gice cya kabiri. Aravuga ngo nzahagarara hejuru y'umunara aho ndindira, kandi nzarangaguza ndebe. Ahari ambwiye nzahagara ku munara. Iri ni ijambo rikomeye kuri uyu mugoroba ntabura kubabwira. Yitwa guhagarara ku munara ukarindira. Icyo nzi cyo, nta jambo Imana yavuze ritazasohora, nta kerekana uba warabivuyemo. Ukwiye guhagarara ukarindira, ukavuga ngo Mana, warabimbwiye. Ntugaterwe ubwoba nuko ushaje. Ikibanza nuko ugifite ubuzima. Ikimana yavuze uzakomeza uhagarare ku munara. Buriya kibazo tugira, hari igihe Imana ituzanira ibisubizo igasanga twagiye. Ubuzuri kugira ngo hari abantu benshi bakagombye kuba barabonye ibisubizo, ariko Kristo yaraje yaboherereje ibisubizo byabo. Guma ku munara, we gucika intege ng'abantu bamvuze none mbivuyemo. Aye, natwe baratuvuze, natwe baratuvuze, ariko turacyabirimo. Haleluya. Bantu barakuvugwa runaka kagira. Reka mbabwire, uyu murimo twebwe Kristo yasize atubwiye ngo mugende mu mahanga yose abantu mubahindura abigishwa banje. Nta muntu dukorera Kristo wenyine. Uwo mwami ni nawe uzaturwanirira. Guma ku munara, rindira.
nibashaka bazagukandagire no ku mugongo, byose bitwaye bashaka bazagukandagire no ku mugongo. Rindira, guma ku munara, urindire icyo Imana yavuganye nawe. Haleluya. Nzahagarara ku munara, nzarindira. Kubera iki? Kuri ibihe byo gutegereza hari ubwo bigora. Ugategereza ukumva imyaka 3 irashize, ukumva imyaka 5 irashize, warangiza ukigira ukuntu kera iyo twabaga twabuze ikintu twarasepfuraga imbere y'ababyeyi. Imana nubwo wasepfura kajana ntabwo igira ubwoba. Imana ngo barambwiye nguzangirira neza, nguzama amafaranga, nguzanyubakira, nguzama urugo, ngo none bigeze hehe, ngo nubu ngiye kubivamo. Ibyo ntabwo byakanga Imana. Imana ntabwo ikangwa no n'ibintu byo ku Mana nta huti. Haleluya. Ku Mana ntaki. Rindira, guma ku munara. Hari abantu barindiriye byanze gusohoka baragenda. Bavandimwe, uyu mugoroba Imana ibahembure mu izina rya Yesu. Ibigeragezo ntibigakukure ku Mwami Yesu. Hari abantu bashonje hano bazi inzara ikisobanuye. Abantu bigeze kuburaraho, muhereze Imana icyubahiro. Mukaburara, muhereze Imana icyubahiro. Imana ibahereza umugisha. Inzara iraryana, iraryoha. Bantu mwigeze kwambara imyenda yacitse, muhereze Imana icyubahiro. Ukagenda abantu bakabona ifu. Bakabona reka mugire gutya mu izina rya Yesu. None uyu munsi turi ku butaka bwa Masa, ku butaka bw'umujyi, ngo hari icyo ubutubaye iki. Reka duhereze Imana icyubahiro. Buriya hari igihe Imana yemera ko ibyo bikuba kugira ngo izakoresha amateka yawe mu bihe biri imbere. Amateka uca amashaririye ni ubuhamya ku bandi. Amateka ashaririye arega natwe ibyo tuvuga, imbaraga n'ibyo twaciyemo, n'ibyo tugicamo uyu munsi. Ndagira ngo nerekere ku musozo, ngaruka kuri iri jambo ryitwa guhembuka. Habakuki yasasiye iri jambo aravuga ngo arega Uwiteka, inkuru zawe zintera ubwoba. Inkuru zawe zintera ubwoba. Tagiye kure. Iyo urebye iyo Mana nahoze mbabwira inyuranya amaboko, murumva idateye ubwoba. Imana ikura ku cyavu ikicazanya n'abakomeye. Bavandimwe, iyi Mana inyuranya amaboko, iyi Mana yimika abami ikimura abami, iyi Mana isasira bamwe abandi bikoreye bahunga, iyi Mana iteye ubwoba. Ndagira ngo bantu b'i Masaka, iyi Mana tuyigandukire mu izina rya Yesu. Iyi Mana tuyigandukire. Ntugatinye ibigeragezo, hahirwa uyihanganira ibimugerageza. Hari umuririmbyi tujya turirimba ngo mvugutira kandi ugira ute unshure. Mvugutira kandi unshure, inkamba zimvemo umpindure. Mvugutira kandi unshure. Iyi Mana iri kugucura hari ubwo ibishaka kugira ngo igushire ku munzani irebe. Rero bavandimwe, mujye mumenya gusoma ibihe. Hari ubwo Imana igushira ku munzani warangiza ntubimenye. Imana ikaguha amafaranga, Imana ukayitwetera ishoti. Imana ikaguha icyubahiro, warangiza ukayitera ishoti. Buri Imana ipima mu buryo butandukanye. Si uyu muntu uri kunkorera ari umukene, namara kubona amafaranga azakomeza ankorere. Ese uyu muntu uri kunkorera yisiga amavuta ntamufate, namara kuba mwiza, akaba umukobwa mwiza, akaba umugore mwiza, azakomeza ankorere. Imana ikakugerageza. Rero nta kintu gisa neza nko gukorera Imana uri mu bisubizo byayo.
hari abantu bagera mu bisubizo bakayitera ishoti. Uyu mugoroba w'Imana ibahembure mu izina rya Yesu. Ndagira ngo nsenge, ariko ndashaka gusengana n'abantu bumva mu mutima wabo hari ikintu cyavuyemo, hari ugusubira inyuma kwabayemo kubera impamvu zitandukanye. Ushobora gusubizwa inyuma na za nkoni z'abakarudayi, za nkoni z'abakarudayi, ya magambo bakuvuga, ya mibereho mibi, bya bihombo, kwako ubukene nabwo bwagusubiza inyuma, indwara z'akarande. Bavandimwe, ndagira ngo ibyiringiro byacu bibe kuri Yesu kuri uyu mugoroba. N'ubu uri muri iri teraniro wumva hari ikintu cyagusubije inyuma, uhaguruke dusenge, dusebe Imana iguhembure mu izina rya Yesu. Ushobora kubura warageze ku munzani w'Imana, warahuye n'ibisubizo, ariko ukihenura mu murimo w'Imana, amafaranga ukumva ufite. Reka mbabwire, ubundi Bibiliya iravuga ngo nitubona byose bimaze kumera neza, ubuzima ibindi byose, ko tuzamere nk'abagaragu b'imbura mumaro. Niwo mwanya wo guca bugufi, niwo mwanya wo gushima. Niki cyatumye muri wowe mwuka w'Imana agenda? Imana iguhembure kuri uyu mugoroba. Imana ishobora kubigucura, igucura. Inyundo y'Imana ikuriho, inyundo y'Imana kinubi y'Imana ikuriho. Ukaba uri kurya ntuhage. Buriya ibigeragezo biba byinshi, ariko icyo kurya ntuhage cyo ni hatari, hatari kabisa. Ariko hari umunsi muzarya muhage. Wowe bwira Imana ngo Mana, ndashaka kukugandukira, ntakizakunkuraho. Habakuki yaravuze ngo naho imitini itatoha, nzabibu nizera imbuto, byose ntakizankura ku Uwiteka. None niki cyagukuye ku Uwiteka? Ndagira ngo uyu mugoroba dusenga, ariko dusabe guhembuka mu izina rya Yesu. Niba uri hano ushaka guhembuka, ushaka kuba mu Mana urimo, atari ibigerageza, atari amakuba, atari ibyiza, uhaguruke dusenga Imana mu izina rya Yesu. Imana ndondora umenye ibyo nkora byose, werekane mvugutira Imana ndondora umenye ibyo nkora byose, werekane Bavandimwe, tugiye gusenga, ariko ndagira ngo uyu ni umwanya mwiza n'impamvu ikomeye y'iki giterane, ni ukugira ngo uhembuke. Iyi niyo mpamvu ikomeye y'iki giterane, ni ukugira ngo Yesu yongere akubone, ni ukugira Yesu yongere abone izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo. Erega Bibiliya tubwira ngo umuntu utejejwe ntabwo ashobora kuzabona umwami Imana. Nta kintu na kimwe cyagukura mu rukundo rwa Kristo, amakuba, amaganya, ibigeragezo, gusonza, kwambara ubusa. Yesu arashaka kugira ngo ube mu rusengero, Yesu arashaka kugira ngo ube mu murimo wayo. Niba uri hano rwose muri iteraniro, ndakwinginga mu izina rya Yesu ngo uhaguruke, twongere tugusabire amavuta, tugusabire imbaraga zo gukora uyu murimo. Waba uri ku munzani w'Imana ukaba utaramenye ibyo ari byo, waba uri ahantu utazi gukora umurimo w'Imana, hari ibyo gutanga ituro navuze wihugiraho, ntacyo umenya mu rusengero, uhaguruke uhemburwe mu izina rya Yesu. Uza muri korari bigura abantu barakuremereje, urababara, abantu barakuvuza urababara, ariko
ariko nagira ngo dusenge. Tugeze mu mwanya mwiza kugira ngo ubwoko bw'Imana buhembuke mu izina rya Yesu. Ntabwo nabonye umwanya wo kubaha ubuhamya, ariko reka nkubwire, ntakagira umuntu ugukura mu murimo w'Imana. Uzaririmba uririmbira Imana nubwo abandi bose bava muri korari. Reka dusenge, ubwire Imana ngo Mana ndihannye, ndashaka ngo uhembure ubugingo bwanjye. Mana izina ryawe nirihabwe icubahiro. Uri Imana nyamana, uri Imana itegura, gahunda zawe ziratangaje. Ni wowe urarika ukamenya n'icyo urarikiye ubwoko bwawe. Turi hano i Masaka muri iki gitaramo, ariko ijambo riratubwira ngo hembura umurimo wawe, hembura umurimo mu bagore, uhembure mu bagabo, uhembure mu rubyiruko, uhembure mu bana batoya, uhembure mu basaza. Hari abantu baguye umwuma, bagushijwe n'isi, Satani irabakurura bajya kwiba, bajya mu busambanyi, bajya mu biteye isoni, kandi ari abakozi bawe. Bababarire mu izina rya Yesu. Abandi babuze amahoro mu ngo, abo bashakanye babatesha umutwe bakuvaho, ubahembure mu izina rya Yesu. Abandi ntibakimenya urusengero, bahembure mu izina rya Yesu. Abandi bakwimye amaturo, bakwimye ku byawe kandi ari wowe wabahaye, bahembure mu izina rya Yesu. Hembura umurimo wawe, hembura umurimo wawe, twongerere kwizera. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo abakiranutsi bazabeshwaho no kwizera. Uturinde guhanga amaso ku by'isi, uturinde guhanga amaso ku by'isi, uturinde guhanga amaso ku by'isi, bizashira. Ubwoko bwawe buhagaze, wandika amazina yabo mu gitabo cy'ubugingo, kandi wongera imbaraga zo kukwizera, haba mu bikomeye no mu byoroheje, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.